Ego ngira ngo nkuko mumaze kugenda mubyibonera neza cyane iyo kuri iyo video twagiye tubereka ruguru n'amazu rero amwe yatangiye kugenda asenywa ndetse n'imvura imaze iminsi igwa cyane ko ibihe twagendaga duteguzwa umunsi ku munsi ngira ngo mu mperezo kwa munani nibwo twagiye tukareka ku nkuru zigiye zitandukanye zivuga ku biza ndetse n'imvura igiye kuza mu itumba no mundi rya simburaga ikitwa sama cyangwa se impeshyi ubwo rero mu kwezi kwa cyenda ndetse no mubi nk'ibingibi ngira ngo abanyarwanda baba bimenyereye ko imvura kiba ari igihe cyayo yego bumwe bayita umugisha ariko nanone hari byinshi genda yangize ngira ngo nk'ubushize twagiye tubona ubwo batuye mu ntara y'Ijengerezuba amajyaruguru ndetse n'amajyepfo hamwe na hamwe muri utwo turere twinshi by'umwihariko mu Burengerezuba ndetse n'amajyaruguru imiryango myinshi bagiye babura ababo ndetse bakabura n'imitungo yabo tutibagiwe naho babaga kubera imyuzure yaje ikahangiza hari rero mu ijoro rishyira ku itariki enye hagati ya tariki eshatu ndetse na tariki enye ubonaga ko ari amarira mu gihugu hose kubera inkuru twari twakiriye ngiye bamwe bari batwaye n'ibiza ndetse na byinshi byagiye byangirika duherutse rero kugenda tubatangariza ko hari mukuru arinda ni umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko nta kubirereka kuzabaho mu gusenya ibikorwa byose ngo byabyegereye sebya ndetse na hano mujyi wa Kigali bagiye bakomeza ko abatuye mu bishanga abatuye ahagiye hashyirwa amaborne n'ibindi bitandukanye byerekana ko aho batuye hashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga bagenda bahimuka nk'uko mwabibonye hari nk'ahantu babatuye cyangwa se abantu babatuye ahantu hari ya marigo ndetse n'amazi ashobora kwangiza byinshi ku buryo umuvu ushobora kuba watemba ugatembana na byinshi bari batunze by'umwihariko icya mbere ko aba ari ubuzima rero nibyo umujyi wa Kigali wagiye ukumira banavuga ko hari ahatangiye kugenda hasenywa kuko umuvugizi wa guverinoma wungirije mu mpera z'ukwezi gushize aho mukuru arinda yari yatangaje ko nta kwerereka nk'uko nemeze kubivuga kuzabura mu kwimura burundu abo mu karere ka Ruvuturi iyi sibe ngira ngo abangaba b'igikorwa cyose kinatangira bikivuga nko muri metero 50 abari bayituriye benshi bagiye bimurwa barasenyerwa ndetse n'ibikorwa byinshi byari bigiye bihari byagira ubihimurwa twagiye tumivugaho abaturage benshi bagendaga babivuga ubona ko bamwe na bamwe nta naho kwerekeza bari bafite ubona ko ku maso basaga n'abafite agahinda rero bitabye mu cyana no mu mujyi wa Kigali nko murenge wagisoza hitwa mu kiderenga hakurya wambutse igishanga cya Nyabugogo bagendaga bibona ko amazu yari hakurya amwe namwe kubatembera umujyi wa Kigali ayo mazi yamaze kugenda nayo asenywa murumva ko rero hari ahatangiye n'uri kugenda hasinywa kugira ngo batabare ubuzima bw'abanyarwanda bw'abaturarwanda muri rusange kuko ngira ngo ibyabaye n'ubundi muri kuri kwezi kwa gicurasi byagiye biha benshi isomo mpamye ko bagiye gukuramo isomo benshi bagiye batandukanye kugira ngo ibi ngibi bitazongera kubaho ukundi niyo mpamvu rero twagiye n'ubundi dutangira ko nta muntu ntangiriro z'ukwezi kwa cyenda imvura risa niya ze kubera n'ubundi gihe cy'impeshyi isa niyongeye kugaruka benshi bari bayikumba ubwo ni ku ruhande rw'abahinzi ariko none se bakavuga ati kuyikumba ishobora kugwa ikazongera kwangiza ibintu ariko byibura umujyi wa Kigali urahaye inama ndetse wanasabye abatuye ahashyuriza bwabo mu kaga guhimuka ndetse banashishikariza benshi bagiye batandukanye kuzirika ibisenge by'amazu no gukora neza ahashoboka kugira ngo mbese iki gihe cy'itumba cyane ko banatangaje ko imvura izaza isa n'idasanzwe ubwo ruba basaba guhimuka ubwo rero kari akavido kagenda kagaragaza henshi abasa natangiye kwangirika kubera imivu imeragenda n'ubundi itembana abasabwe ubwo rero natwe n'iyo twakunga mu ryabo tukavuga tuti cyase tugasaba abaturage ko bakomeze n'ubundi ibisenyi ndetse bakaba bakora na rigori zikoreka ubwo n'abafite uko bazikoreka n'abafite uko bakimuka kubera ko babona basa n'abatuye ahashyira ubuzima bwa mukaga kwimuka nsuzi rero ngo usabwe gukanda subscribe niyo utarakanda subscribe kugira ngo ujye ukurikira byinshi byimbitse inyuranga cyane ko inkuru zicumbura nyibahanga ziba zigezweho zigeza mu breaking aranga muzisanga.